kuba yashaka kubirukana mu duce bamaze kwigarurira. Uyu muyobozi yaje muri uru rwego yaje aje guhindura iki? Ni amakuru atugezeho aka kanya, ariko mbere y'uko wenda nkubwira byinshi kuri uyu muyobozi n'icyatumye ashyirwaho, nakubwira yuko ingabo za leta ya FARDC muri iyi minsi ziri gukora iyo bwabaga kugira ngo zibe zanesha M23. Imirwano rero hagati aho ngaho irakomeje kubera muri Bikenyi ndetse na Nkokwe ni muri teritwari n'ubundi ya Rucuru. Iyi mirwano kuva ku munsi w'ejo mu masaha ya saa tanu nibwo imirwano ari ikomeye cyane, ndetse byanavugwaga yuko FARDC ingabo za leta cyangwa se igisirikare cya Congo baba bakoze ibishoboka byose bakirukana M23 muri ibi bice bya Bikenye na Nkokwe. Nubwo amakuru atugezeho aka kanya twari twababwiye yuko bataragira icyo babivugaho mu mutwe wa M23, ariko baratangaza yuko ibingibi byose atari byo, ahubwo ari ibinyoma. Ndetse banavuze yuko kuva mu masaha ya saa yine n'igice z'iri joro ryakeye haribwo baba nabo bakoze ibishoboka byose babasha kurasa ibisasu biremereye cyane, ibisasu byo mu bwoko bwa rutura, babasha kwirukana ingabo za leta FARDC bakoresheje intwaro zitari zimenyerewe mu gukoreshwa mu gisirikare cya M23. Ndetse ngo hanavuguruwe imyitozo Jenerali Makenga usanzwe uyobora izi ngabo mu buryo bwose, ndetse akaba ari nawe ubwe nyirizina usanzwe yikorera cyangwa se toza abasirikare be. Muri iyi minsi yamaze iminsi atoza abasore batoya kugira ngo habeho impinduka n'ubundi muri iki gisirikare cya M23. Binavugwa yuko rero bamaze iminsi banagenda bashyiraho abayobozi bagiye batandukanye baciriritse, ariko ubu nibwo rero baje gushyiraho uyu muyobozi ukomeye cyane bamaze kujyaho nyuma yuko hateranye inama idasanzwe nyine cyangwa se kongere ihuje abagize M23 cyangwa se uyu mutwe, by'umwihariko abagiye bakomakomeye, abayoboye za brigade, ba brigadier general batandukanye n'abandi basirikare bagiye bahagarariye ibice bitandukanye cyangwa se n'abandi bafite ibyo bashinzwe mu gisirikare cya M23. Bose rero bateranye kugira ngo barebe icyo bahindura mu bijyanye n'imiyoborere yabo kugira ngo hazemo amaraso mashya. Ubundi mu busanzwe muri M23 bimenyerewe yuko abasanzwe bazwi cyane wa mbere ni General Sultani Makenga, arazwi cyane kuko ni umuyobozi w'uyu mutwe wa M23, ariko akaba by'umwihariko akunze kuvugwaho mu bijyanye n'imitoreze cyangwa se ibijyanye no guha imbaraga igisirikare cya M23, kubera ko uburyo ngatozamo ingabo ni uburyo budasanzwe nk'uko amateka ye yagiye abigaragaza, ari mu ndwanyi zitigeze zibaho cyangwa se zabayeho ari nke cyane mu bijyanye n'imirwanire, haba muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse no muri aka karere ka Afurika y'Uburasirazuba muri rusange. Undi rero nanone ni Majoro Wiringoma, umuvugizi wa M23 mu bijyanye na gisirikare cyangwa se mu bya gisirikare. Uyu nawe akunze kumenyekana cyane bitewe n'udushya akunze gukora cyangwa se amagambo akunze gutangaza mu bijyanye nyine n'amakuru aba ashyira hanze avugwa ku mutwe wa M23. Mu minsi ishize nibwo yavugaga yuko M23 idateze gusubira inyuma na gato, ndetse kahubwo niba ngombwa bazageraho kongera uduce kutwo bafashe uduce twiyongera ku mujyi wa Bunagana ndetse n'ikigo cya gisirikare cya Rumangabo, kubera kandi makuru yavugaga ko FARDC igiye gukora ibishoboka byose, ndetse yari yanatangiye kwifashisha imitwe itandukanye itwara gisirikare, harimo umutwe wa Mahima y'Inyatura, harimo umutwe w'inyeshyamba za FDLR. Inyeshyamba bivugwa yuko baturutse mu Rwanda bakoze jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994, bakaba ariko n'ubu ngubu bakoresha urubyiruko by'umwihariko nyine ruturuka kuri abo barwanyi cyangwa se kuri izo nyeshyamba. Ubwo rero ntabwo byaje guhira gisirikare cya Congo FARDC, kuko abo barwanyi ba FDLR ndetse na Mayima y'Inyatura baje kugenda bayivaho, kubera ko ngo FARDC itigeze yubahiriza amasezerano bari bagiye bagirana mu bijyanye n'uko bazajya babafata, haba kubaha imyambaro, ibikoresho, ibyo kurya, ubuvuzi n'ibindi bitandukanye nka motivasiyo cyangwa se nk'icyabatera imbaraga mu mirwanire, bituma rero bahagarika ibijyanye no kuba bakomeza gufatanya na FARDC gisirikare cya Congo. Ubu rero basigaye bakorana n'umutwe wa RUD-Urunana bo batari basanzwe bakorana cyane, akaba ari nabo muri iyi minsi muri kubaha imbaraga cyane, kubera ko uri kugerageza kubafasha nibura kwirwanaho gato cyane. Barwaniye mu minsi ishize muri Nyiragongo, muri teritwari ya Nyiragongo, ivumbi riratumuka ndetse igisirikare cya M23 kibasha kubirukana bahungira muri Goma, ariko bikavugwa yuko umutwe wa RUD-Urunana wabafashije nibura kwihagararaho gato cyane, bitandukanye n'uko bari basanzwe mu mirwanire imenyerewe. Umuvugizi wa M23 mu bya gisirikare Majoro Wingoma aho hose yagiye abitangaza akavuga ati ntabwo dushobora
kuzemerera ingabo za leta FARDC kuba zatwirukana aho twamaze kujya. Ati ntabwo tuzongera guhunga nk'uko tugeze guhunga tukajya mu bihugu by'u Rwanda, tukajya mu bihugu bya Uganda. Ubu ngubu FARDC cyangwa se Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi ntazongera gutekereza ko twava muri ibi birindiro. Ibyo byose rero nibyo Major Ruringo magiye atangaza, ahandi no dushyagiye akora turimo kuba yarifotoje n'abana bato duce barwaniramo, ndetse ayo mashusho akagenda acicikana abandi bakanabishima bati uyu mutwe ushobora kuba koko utekereza ibintu byiza. Ubwo rero umuvugizi mu bya gisirikare Major w'ingoma yagiye agaragara mu bintu byinshi cyane, nawe bituma amenyekana nk'uko na General Makenga Sultani usanzwe yobora M23 nawe yagiye yamenyekana. Nabo bayobozi twavuga bagiye bamenyekana mu mutwe wa M23, rero uyu munsi nibwo bavuze bati tugomba gukora impinduka zidasanzwe kugira ngo twongeremo amaraso mashya cyangwa se turebe ko twabasha kwirwanaho duhuje umugambi. Kubera ko bavuga bati bubaye dufite abayobozi benshi hakaba kontrol ikomeye cyane cyangwa hakaba gukurikirana ahantu henshi byatuma dufasha guhangana n'igisirikare cya Kongo FARDC. Kubera ko bavuga bati igisirikare cya Kongo ubu ngubu gifite imbaraga bitewe n'uko kiri kugenda cyifashisha umutwe wa Rudu Runana, nanone giherutse guhabwa n'igihugu cy'u Burusiya intwaro zikomeye zirimo indege za kajugujugu zifashishwa mu kurwana mu ntambara, harimo n'intwaro bakoresha mu bijyanye n'imirwanire. Muri iyi minsi Afurika y'Uburasirazuba iri kugenda yohereza ingabo muri kiriya gihugu kugarura umutekano ndetse no kurwanya imitwe yitwara gisirikare irwanira muri kariya karere, kandi nanone hakaba harimo n'uyu mutwe wa M23. Niyo mpamvu rero bateranye bakora inama yitaraganya itunguranye bashyiraho umuyobozi mushya na muvugizi mu bya politike, hakaba azagenda afatanya na bagenzi be barimo Majoro Wiringoma ndetse n'abandi batandukanye mu bijyanye n'ubuvugizi. Akaba yitwa Canisius Munyarugero. Canisius Munyarugero hasanzwe afite ibigwi mu bijyanye n'ibya gisirikare, arazwi yagiye amenyekana mu duce dutandukanye yagiye akoreramo by'umwihariko muri M23. Niwe rero wamaze gushyirwaho, bavuga yuko muri izi mpinduka cyangwa se muri aya mavugurura baba bizeye neza ko hagiye kugira igikorwa kugira ngo imbaraga FARDC cyangwa se leta ya Kongo iri gukoresha zibe zacikirege, kubera ko nibashyira hamwe nk'abayobozi batandukanye bizabafasha. Uyu rero hazajya akora mu buvugizi bwa politike mu gihe Majoro Wiringoma azakomeza gukora mu buvugizi bwa gisirikare kugira ngo bagabane inshingano. Bavugaga yuko rero ngo byari bigoye cyane kugenda bafatanya inshingano cyangwa se bimwe na bimwe byakorwaga n'umuyobozi wabo General Sultani Makenga, bigatuma atita cyane by'umwihariko ku bijyanye n'urugamba cyangwa se mu gutoza abasore be. Bavuze ko rero uyu nguyu Canisius Munyarugero bizaba byiza cyane kubera ko asanzwe afite akarimi karyoshye cyangwa se afite uburyo ki azi kuvugisha itangazamakuru n'ubijyanye n'ubuvugizi muri rusange.